take chances to advance. Witinya igihombo kugira ngo ushobore kujya imbere. Nshuti nshaka kuvuga ngo ubuzima bwacu nk'abizera bwakaba yari ubuzima bujya imbere, bwakaba yari ubuzima bu progressing, kuko niki Imana twifuriza nk'abana bayo. Imana irifuza yuko ubuzima bwawe butera imbere. Imana irashaka kuguteza imbere, irashaka kutera intambwe imbere, ukajya imbere mu buryo bwo mu mwuka, ukajya imbere mu buryo bwo mu mubiri, ugatera imbere mu buryo bw'ibitekerezo, ugatera imbere mu buryo bwose n'ubwa finances, ugatera imbere. Ntabwo abatizera, abatavuga Imana tuvuga, aribo bakabaye batera imbere. Abapagane babandi batuka Imana, babandi bavuma Imana yacu, babandi batureba iyo tuvuga Imana bakaduseka, sibo bakabaye batera imbere, twebwe ntidutera imbere. Ntabwo ariko bimeze. Ariko hari ahantu hamwe mu buzima usanga abana b'Imana tudafatisha kubera ko tudasobanukiwe. Dutinya cyane cyane ibihombo by'ubuzima, bigatuma tuguma mu mwanya utaguka. Aba bantu b'isi, niyo mpamvu Yesu yavuze ngo abana b'iyisi ngo ni abanyabwenge cyane mu gihe cyabo, ngo ariko abana b'ubwami ngo ni abapfapfa. Imana itubabarire, Imana idufashe nk'abana b'ubwami, nk'abantu bizera Imana ikomeye, nk'abantu bamenye Yesu Kristo tukamwizera, tumenye ko Imana yacu atari Imana y'abapfapfa, ahubwo ni Imana y'abanyabwenge. Ndashaka kukubwira rero ngo mu buzima, ubu buzima nk'uko ububona, ni ubuzima busaba kwemera gutera intambwe ukava mu mwanya urimo, nubwo waba uvuga uti I am risking. Risking mbese ni nko kuvuga ngo sinzi ikiri buveyo, kuba utazi neza icyo ugiye gukora ko kiri bukubyarira umusaruro ushaka. Ariko kuko hari umusaruro ushaka kandi ukaba ushaka cyane umusaruro mwiza w'ubuzima, hari ikintu ushaka kugeraho cyiza mu buzima bwawe nk'umwana w'Imana, kugira ngo nawe uve mu mibereho mibi wari urimo, kugira ngo nawe uve mu buzima bw'amarira, kugira ngo uve mu buzima bwo kuba uri aho ngaho gusa, bikagusaba kutera intambwe ya kigabo. Ariko njyewe mu ijambo ry'Imana avuga ngo ni ugutera intambwe yo kwizera. Kuko kwizera, benshi tuvuga kwizera ariko tutazi kwizera icyo ari cyo, kuko twebwe tuzi ngo kwizera ni amagambo, ugapfuka mu karira ugasenga ukavuga ngo ndizeye gutyo. Kwizera ntabwo ari ubuhumyi. Kwizera kurabona, kwizera kuragenda, kwizera kurakora. Niyo mpamvu Yakobo yavuze ngo reka kwizera kwawe kutagira imirimo, nkwereke kwizera gufite imirimo. Nyereka kuba ufite kwizera ariko nta mirimo ufite. Njewe nkwereke kwizera kurimo ibikorwa, kuko kwizera, faith is an action in life, igikorwa ukora, kuko wizeye ko Imana iri kumwe nawe. Uko niko kwizera. Naba hari ikintu wizera kubona mu buzima ukaba urimo kugisaba Imana, tera intambwe iganisha kuri cya kintu ushaka kubona. Wipfukama gusa ngo usengurire nurangiza wicare. Urimo gusaba Imana kubona akazi, urashaka akazi mu buzima. Umara gusenga usaba Imana akazi, fata diplome yawe, fata degree yawe, fata CV yawe, wabisengeye, karaba wisiga amavuta, use neza, wambare neza, ugende ujye gukomanga ku biro uvuge uti ndasaba akazi. Bakubwiye bati se wowe uturutse hehe ko nta kazi twigeze twamamaza? Uvuge uti no, njyewe dore nzanye CV yanjye, ndabizi ko muri ikigo cyiza, mfite ubushobozi muri njyewe, nduva hari icyo nakora ikigo cyanyu kigatera imbere. Ufate ya CV yawe, ufate ya diplome yawe, ugende ubidipozeyo, uge n'ahandi, mujye mumenya yuko kwizera ari igikorwa.
kwizera ni igikorwa. Urimo gusaba Imana kuguha fiance, urashaka kurongorwa, wisenga gusa ngo wicare ahubwo tangira witegure nk'umuntu uzarongorwa. Hari abakobwa bamwe batajya bamenya gukaraba, batagira imico myiza, bifata nabi, bamwe barasambana, atende ku uyu musore agatende ku uyu nguyu agatende ku uyu nguyu, kandi yarangiza akava ngo arizera Imana kuzamuha urugo. Ntabwo Imana yaguha urugo uteye utyo. Urashaka urugo kuko urugo bimenyesheje ngo ufite umugabo umwe, urugo bimenyesheje ngo uri umugore w'umutima. Ibyo bimenyesheje rero ngo nabo urimo gusengera Imana kuguha, tangira ube umugore w'umutima. Abandi basore bose bareke, abagabo wajaje abagamo bareke, reka gutendeka abasore. Abakobwa b'iki gihe bazi gutendeka, agatendeka uyu musore agatendeka uyu ntamuhakanire n'uyu ntamuhakanire ngo bose arimo ntago ariko Imana itanga. Ubwo ni wowe urimo kwishakashakira. So icyo nshaka kukwigisha ngo nigire, reka tugende tubanze tujye mu ijambo ry'Imana. Ndagira ngo ngutware muri Bibiliya, muri Mariko ibice bibiri. Turasoma umurongo wa mbere tugeze kwa gatanu, hanyuma dusimbuke kubera iminota isigaranye ari mikeya, dusimbuke tujye ku murongo wa 11 n'uwa 12. Haravuga ngo nuko hatse iminsi asubira i Kaperinawumu, bimenyekana yuko ari mu nzu, benshi bateraniraho buzura inzu barenga no mu muryango. Nuko ababwira ijambo ry'Imana, haza abantu bane bahetse ikirema ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho ari. Bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema. Yesu abonye kwizera kwabo, come on, hallelujah, kwizera kuragaragara. Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati, mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Umurongo wa 11, ndagutegetse byuka wikorera ingobyi yawe utahe. Arabyuka yikorera ingobyi ye, uwo mwanya uwo mwanya asohokera imbere yabo. Nuko bose baratangara bahimbaza Imana baravuga bati, bene ibi ntabwo byigeze bibona. Nje kuvugana nawe no kukwigisha mwigisha ukuntu ugomba gutera intambwe, take chances to advance. Ntabwo ushobora kugira aho ugera mu buzima igihe cyose chance ya mahirwe yatinya, utinya amahirwe kuko utinya ibihombo cyane. Amahirwe ukayatinya akakunyuraho, kubera iki? Uratinya ibihombo, ugahitamo gukomeza umeze nk'uko umeze uko, kubera yuko uravuga icyo utekereje ukagira ubwoba, icyo utekereje ubwoba, ntayashora hagashya, nakora iki kigashya. Nigisha, ninde wakubwiye yuko Eferiya ari izina? Kuna mbese Eferiya ni umuntu wananiwe? Buriya Eferiya ni ukunanirwa. Buriya nta muntu uhinduka iki uwananiwe, kereka yamaze kwemera kunanirwa mu buzima bwe, nibwo agomba kwitwa Eferiya. Ariko mu gihe wa failings ukagira ibyo unanirwa gukora mu buzima, ukabigerageza bikanga, ariko ugakomeza ugerageza n'ibindi, uri Eferiya. Ntabwo uri umuntu wananiwe. Umuntu wananiwe ni umuntu waparitse. Abantu benshi mu buzima baraparitse, yakubisa hakubita aragonga aragonga, amaze kugongwa n'ibintu byinshi acika intege mu buzima, acika intege mu buzima zo kongera kugerageza ikindi icyo ari cyo cyose, acika intege ariheba. Waba uri muri abo ngabo ndimo kuvuga, abantu batajya bagerageza. Gerageza, emera kugerageza, niyo nzira yonyine yo kuba watera imbere, yo kuba wagera imbere, yo kuba wagera ku nzozi zawe, yo kuba wagera ku iyerekwa ryawe. Ndetse na cyagiye ukora ibintu bakaguseka, abantu ntukabiteho. Abantu niko bameze. Mujye mumenya abantu bari kuri iyi si,
Ntago benda kunezezwa n'ibyo wakoze ugerageza utakoze neza. Abantu ba celebrating abastari. Ariko buri uyu mustari abantu bishimira abastari. Ariko buri uyu mustari ntago aba yaratangiye ari umustari. Mujye mubabaza abaririmbyi bose bahindutse abastari. Batangira bibagoye. Indirimbo za mbere aba yaraziririmbye nta muntu ushaka kuzumva, ariko iyo umuntu adacitse intege, wa muntu adacitse intege agakomeza agerageza, uyu munsi agasohora indirimbo, ejo akongera nubwo indirimbo itagurishije, nubwo indirimbo batayitayeho, nubwo indirimbo batayikunze, agakomeza agasohora indi, azagera aho ahinduka umusitari. Nta muntu ihinduka umusitari ako kanya gitangira. Icyo kiratwigisha iki mu buzima? Kiratwigisha iki? Kiratwigisha kwemera tugatera intambwe nubwo haba hagaragara ibihombo, nubwo twaba tugoswe n'ibihombo. Abana b'Imana ba Kristo muhinduke, kuko ubu butunzi bw'abapagane bafite Yesu yaravuze ngo namwe data arabizi ko mubukeneye, ibyiza byiza arabizi ko mubikwiriye, ariko atari ko nimubaze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibisigaye byose nzabibaha. So dushaka ubwami bw'Imana tugasenga, tugatera n'intambwe. Reka tugaruke ku y'aba bagabo bane. Aba bagabo bane baratangaje, kuko batekinze chances. Bemeye gukora iki? Bemeye ibihombo, bemeye costi, bemeye ikiguzi cy'ubuzima. Baje bahetse inshuti yabo, kuko inshuti yabo yari yararwaye paralize. Baza bayihetse mu ngobyi, inshuti yabo yari yarahenamiranye. Yari yavuze ngo cyari ikirema, yari yarahenamiranye. Ariko aba bagabo uko ari bane bumvise Yesu aho yarari, baheka ya nshuti yabo barayizana. Ngo bahageze basanga inzu Yesu yari arimo yakubise yuzuye, n'abandi bahagaze hanze hose bagose inzu. Ngo abagabo babura aho banyura ngo bageze wa murwaye wabo imbere ya Yesu. Abagabo barangije bahitamo kurira inzu. Iyo yose ni cyansi, ibyo ni ibihombo. Wibuke yuko inzu burira si yabo. Nago bagize ubwoba ngo vuge se turi bwishyure iki, bavuge se inzu y'abandi ntituyisambura biragenda biti. Cyagiye abandi bo bari bari bize bashamamariye Yesu bamureba bari mu muryango no mu madirishya, aba bagabo bo babuze aho banyura buri inzu, bataking your chance, bafata iyo ntambwe kugira ngo bashobore kwadivansa, bashobore kugera aho Yesu ari, bemera kurira inzu. Uyu munsi wa none dufite uburokore, dufite ubukristu budashaka kurira, nyamara hanze abisi barurira. Abisi burira bate iyo bashaka ibyabo? Hey, bazi kugenda n'amafaranga bakayajyana mu bapfumu, agafata umushahara wose yahembwaga miliyoni akemera akayiha umupfumu, agakubitaho amatike, iby'umupfumu byose amutegetse akabitanga. Uko si ukurira? Ashaka iki? Ashaka umupfumu amuha umuti, ashaka umuti umugumisha ku kazi ke, kuko yabonye bashaka kumwirukana. Akavuga ati naba ari umushahara w'ukwezi kose ndabutanga, ndetse nubwo yaba ari amezi abiri ndayatanga. Ihene bantumye ndayigura, imyenda y'umweru bantumye ndayitangaho amafaranga, icyo umupfumu yantumye cyose ndakimuha. Uko sukurira? Iyo siyo uko siko kwizera kwabo nk'abapagane se, cyangwa bo mwita abapagane, bo mwita ko batazi Imana, siko bo bakora? Si abanyabwenge mu byabo se? Mwebwe se bavuga ko mwamenye Imana? Mwebwe se bavuga ko musenga? Niki mukora mutarajya kuvuga ngo Imana ntisubize, mutarajya kuvuga ngo Imana ntiyumva amasengesho yanyu? Mwakoze iki? Niziye ntambwe mutera kugira ngo mushike ku Mana? Niyihe ntambwe utera kugira ngo ushike aho Yesu ashaka kushika, kugira ngo nawe umufateho,
kugira ngo mugezeho uburemba bwawe, kugira ngo mugezeho imitwaro yawe, ni iye ntabwo utera. Mane dufashe. Aba bagabo ngo babonye abantu buzuriranye bo bahitamo kurira inzu, barurira bageze hejuru y'inzu bakuraho amategura, yarasakaye inzu. Ubwo abandi bari mu madirishya bashamamareye Yesu, bamwe baragwaye ntibarakira, abandi bafite ibibazo ntarabibakuriraho barasamye. Abakristo b'iki barasama. Ko mwasamye bikarenga? Ko muri mu nzu y'Imana mutazi impamvu muri mu nzu y'Imana? Ko mutega amatwi ijambo ry'Imana mudahinduka, mudashaka no gushyira mu bikorwa? Maze aba bagabo bamaze gukuraho amategura, bamana ya ngi irimo wa mugabo wahinamiranye. Yesu aho yarahagaze hagati nzabwiriza abantu bamugose bigisha ijambo, agiye kubona abona ingobyi iramanutse imbere ye. Yesu ngo akubita amaso iyi ngobyi imbere y'amaso ye, ijambo yavuze ni irihe? Yaravuze ati, umurongo wa gatanu, Yesu abonye kwizera kwabo. Yesu yabonye iki? Yabonye igikorwa. Igikorwa ari cyo kwizera. Kwizera ni igikorwa dukora. Bivuga ngo urashaka ko Imana igutungisha, nta gikorwa cyo kwizera ukora. Bivuga ngo urashaka Imana ikora iki, nta gikorwa cyo kwizera ukora. Amasengesho atarimo ibikorwa ntabwo apfa gusubizwa. Hana yaragiye ajya gushaka Imana, aririra Imana. Uwo munsi yari yagiye avuga ati, kwizera kwanjye kugomba kugira igikorwa. Arangije ahigira Imana umuhigo, aravuga ati, Imana yanjye, nanjye nunyibuka ukampa umwana. Uwo ni Hana ahiga umuhigo imbere y'Imana. Nunyibuka ukampa umwana, dore namenye yuko nta mutambyi ukigira. Umutambyi Eli amaze gukura yarahumye, kandi abahungu be ntibagendera mu nzira zawe n'abapagani. Ariko njyewe Mana, uyu mwana ni umuma w'umuhungu ndamuguha, ntabwo nzamushyiraho urwembe ngo nzogosha imisatsi ye. Uyu mwana sinzamukura mu nzu yawe, uyu mwana nzamuguha kubera umutambyi. Kwizera kwa Hana agushyira mu gikorwa. Imana irangije ako kanya, niho yumviye isengesho rya Hana. Twebwe abakristo b'iki gihe turasama, tuvuga ko dusenga tudasenga. Amasengesho yacu nta mbaraga afite, amasengesho yacu nta bikorwa biyashyigikiye, amasengesho yacu ni amaganya gusa. Ndagira ngo wibuke Yakobo ari mu butayu, arimo guhunga mwene se Esawu, amaze kwiba umugisha wa Esawu. Yakobo afata inzira ahunga mwene se Esawu, ahungira kwa nyirarume ahantu atari yarigeze agera kure cyane. Bumwirira ko ari mu butayu ngo araryama yisegura ibuye. Nijoro mu gicuku aryamye arota inzozi, agira iyerekwa, abona urwego aho yari aryamye ruva hasi rugera mu ijuru, ngo abamarayika bamanuka bazamuka. Ngo ako kanya Yakobo arakanguka, aravuga ati, yo ati, mbese Imana yari iri hano? None sinabimenye. Arangije Yakobo arabyuka, afata rya buye yari yiseguye ararishinga, ahiga umuhigo imbere y'Imana. Abwira Imana, aravuga ati, Imana, uru rugendo ngiyemo sindusobanukiwe, ariko nurundindiramo ukampa icyo kurya, ukampa icyo kwambara, ukabana nanjye, ukampa umugisha, dore iri buye nshinze aha nzahubaka inzu yawe, n'ibyo uzampa byose sinzabura kukuzanira icyacumi muri iyi nzu yawe. Mwebwe b'iki gihe, icyacumi kubera umwuka uba muri iki gihugu cy'u Rwanda wo gutuka abapasiteri no gusebya itorero, mwumva ko icyacumi cyanjye Imana itagikeneye. Icyacumi mwarangiza mukavuga ngo icyacumi nicyo mu isezerano rya kera, ngo nicyo mu mategeko ya Mose, ntituyoborwa n'amategeko. Murabeshya, Yakobo nta mategeko yari afite, yasezeranyije Imana icyacumi.
Abrahamu sekuru wa Yakobo ntago yari afite amategeko, yari umugabo wizera Imana gusa, yahaye Imana icyacumi. Mwebwe twebwe ab'iki gihe ntago tuzi cooperating the kingdom principles, ntago tuzi gukoresha hame y'ubwami. Umurimo w'Imana nk'uyu nimushaka no kuwushyigikira, nyamara murashaka amasengesho gusa. Mama amahanga asengera, nzagusengera njyewe nta kibazo. Ariko wike yuko igikorwa cyukora nicyo cyactivating cyagitangaza, igikorwa cyukora cyo kwizera nicyo gituma igitangaza gikureka mu buzima bwawe. Ndashaka nkubwire ngo aba bagabo iyo badakuraho amategura hejuru y'inzu ngo bamanure umurwayi wabo, ntago kwizera kwa Yesu n'ibitangaza yakoze byakabaye byarabasanze aho bari. Iyo batikora igikorwa cyo kwizera ngo bamanure ingobyi, batekinze chance, bahaza amagara, ntago baba barabonye ubutabazi bw'Imana. Ariko Yesu ababonye ngo aravuga ngo oh, abizera kwabo aratangara. Umurwayi wabo bari bazanye ako ka Yesu avuga tubabariwe ibyaha byawe. Nyuma yo kumubabarira ibyaha aramutegeka ati byuka. Babandi bose bari bagose aho ngaho bumvisha ariko ntibizere, kuko kwizera ni igikorwa abenshi batahiyaho. Uwo urashaka Imana ikora iki mu buzima bwawe? Kuko abantu benshi kwizera kwabo ntago bazi kugomba kujya imbere, ntago bazi ukuntu kukwizera kwabo kugomba kurenga imitekerereze yabo. Kuko kwizera gutandukanye n'imitekerereze yawe. Kwizera ntago kugendana n'ibitekerezo byawe. Kwizera no guhagarara ku ijambo ry'Imana rivuga, wowe ugakurikiza ijambo ry'Imana rivuga. Kwizera kukirukanka kugasiga ibitekerezo byawe. Aba bagabo bagize kwizera gukomeye, bashyira mu bikorwa, batekinga chances, Imana irabatabara. Kiza umurwayi wawe, umenye gushyira mu bikorwa nawe. Umenye icyo Imana ivuga ku buzima bwawe, nawe kwizera kwawe kujya mu bikorwa. Ndagusezeranya kugiye kubona Imana, ndagusezeranya kugiye kubona ubutabazi. Ushaka umuga pasta ntinze muri ibi bibazo? Ya ikibazo si ukubitinda mu bibazo, aho Imana izi iraza kandi ikagaragara. Umwuka wera yubake kwizera kwanyu. Umwuka wera abahe imbaraga, abahe gusobanukirwa, ahumura amaso y'imitima yanyu, ako muri hose ushobore kuba umutsinzi, ushobore kunesha. Haleluya. Ubona ubutsinzi buva kuri Kristo Yesu. Imana ibampere umugisha, nimi Yesu akugirire neza. Shalom. Please like and subscribe to our YouTube videos. A big and special thanks from our hearts to all our partners and friends from all over the world for your continued support towards the work of God. The anointed woman of God, Pastor Jolie, never stops to pray for your joy, happiness, and peace to your families and in your daily lives. Welcome to the Life-Changing Power Program.